aba covid nho bariyo abana ikigambo ngo bakatandika kore ko bonero bw'indwara ya koto bwa nyuma yo kurya nyama y'ente eferire bakafunaho ente kutebereza ko kuba niyo yarigirireho ubuzi bubona ikarwara yagira amagara mabi umushaha nk'ibiri ikaba yafire kuko yafire icyo cyabatinisa bagira ngo gikatugihe akanyama bagibaga bagirya konko mu kugibaga no mu kugirya tubatwara hindi izo nyama sagere kugitwara umufamere zabo abashija baba nabo bonka bakora ki abagirya kahwire hebero bice bareba imibiri yagira hebironda tari byabutosha deni na aha mikono yabo na nige mikono yazimba nuko kwekengera bakateka bakamanyangu nusoti intege rwire fire yibarire yineho uburwire tari bwa burijo nuko kwizo mu irwaro abarwire batano no babandize kureto mu irwareri kandi nabwo nyuma y'izoba nuko abantu babiri okuretwa bwa nyuma yo kwatwa nabo tukageza aho twagiyeho samples twazipakinga tuzana forms twabyohereza mu Uganda Virus Research Institute Arua wa kabiri na hati tutegereze results but kukaba kabiri ubone rubaye wine kandi uborekera kubindwara ya koto omushaho amatungo aba district yibanda nagira ngo abantu bonka nibo binobonere bw'indwara ya koto ngo bito mu matungo endwara egiteriyo tugezeho namani twayirinda kubaga narisi kurya enyama zente zeferiye entekerafe mwito mushaho akoresha tweta postmortem narisi yakebera rebo biro bugisi twasuspectinga mun anthrax yitwenka bashaho twine kuseme kwantu zikenteje aho nayo tokfa kutimbe kino kazika nono bika spores ezo kabe no gizika osukaho na karayimu kugira ngo karayimu kayambe kwita ki spores ezo gasha kwa Timothy Mushabe.